Amashyi menshi cyane kuri ibikombe bingahe? Ibikombe bingahe? Ibikombe bingahe? Ibikombe bingahe? Tugira gute? Yubahwe Kayonza! Yubahwe Kayonza! Yubahwe Kayonza! Yubahwe Kayonza! Ibikombe bingahe? Ibikombe bingahe? Kayonza hejuru! Murakoze cyane rero, reka n'ubundi dukomeze burije, reka n'ubu dusabe nk'uko twabikoze mbere bashiki bacu, n'ubu dusabe gitifu yatahanye ibitego 7 ku gitego kimwe cy'utundi tugari twose two muri Mutete. Nibyo ngibyo titirere Kabeza ubona ko ifite ikipe ikomeye cyane. Kabeza ikaba itsinze ibitego 7 kuri finali ku gitego kimwe. Numvaga nifuza kubona umwe mu bategarugori bayobora akagari ka Kabeza ngo twumve uburyo bw'umva, ariko ndabona ibyishimo ari byinshi. Bashobora kubisha, ariko nabo ndabona abasore ba Kabeza bari tayari. Hano umusore Big Bagaseke rwose babone ko bahinduye, bafite imikinire ubona ko itandukanye n'iyo mu gice cya mbere. Baracenga neza, bararebana, bakabonana, bigaragara ko rwose igihunga cyagabanutse. Bashobora kuba bari batinye stade koko, batangiye rwose stade kugaragara nk'abayiyumvishemo. Bisaba abasore ba Kabeza guhagarara neza batabisohokana batsinda byinshi. Dore nk'ubu baracyataka umupira rwose utarenga 1/2 cy'ikibuga cya Kabeza. Umupira hagati, umupira urenga kurengurwa n'ikipe ya Kabeza ku ruhande rwo mu kibuga cyabo, ruhande rw'inyuma. Nibyo, umupira ukaba ujya kurengurwa na nimero 2 ya Kabeza, ikipe ya Gaseke. Ubona ko ikipe ya Gaseke yabuze playmaker, umukinnyi ufata icyemezo agatanga umupira muzima. Urabona ko bakina ibintu ukayoberwa intensiyo cyangwa se icyo bagamije muri rusange. Turebera hagati mu kibuga, ikipe ya Kabeza yacomeka pasi, umupira muremure, turabera izamu, urakomeye, birakomeye, hari umupira turabera kene muzamu arawufata. Ikipe ya Kabeza yashakaga igitego cya 3, ivuga ati ndabakubita ibitego 3 ngaho mutashye. Reka turebe ikipe izamu, reka turebe ikipe ya Gaseke yari yishasheye ariko biranga. Reka turebe ikipe ya Bun atera kose, turebe imbere y'izamu, reka turebe, reka funga baro neza, Sinayega aragoboka imbere y'izamu, birakomeye, Kongore anaokoa. Reka turebe Gaseke aracenga neza cyane nimero 8, ariko umukongore ukomoka Rugumbashi uzwi ku izina rya Jude Bellingham arababwira ati ntibishoboka. Reka umupira ukaba ari umupira w'umugabo w'ikipe ya Gaseke n'umwana muto nimero 3. Reka turebe uretse kurenguka, reka turebe nimero 3 akaba agiye kurangura umupira. Nimero 3 w'ikipe ya Gaseke akaba agiye kurangura umupira, ariko umusifuzi ati reka ikipe ya Kabeza iteka dukorera porosoma anariko n'ikipe ya Gaseke ivuga iti reka turebe ko twasimbuza twazana impinduka tukishyura ibitego 2. Reka turebe nimero 3 arengura umupira. Reka turashakisha nimero 11 umupira baramwambura, nimero 3 asubirana umupira, comeka pasi imbere, reka turebe afunga bara afunga nimero 3 akura baro, reka turebe Manyanga aravuga ati nimundebe indesho kuri de tande kuri de Jude Bellingham agerageza gutera ishoti atungura umuzamu ariko umupira urarenga, umupira ni uwo gutera imbere y'izamu ry'ikipe ya Gaseke. Reka turebe umupira muremure hagati mu kibuga, nimero 3 usubizayo, reka turebe nimero 8 acomeka baro imbere, reka turebe defanseri b'ikipe ya Kabeza ubona ko bahagaze neza, reka turebe Raporo acenga umuntu, reka turebe yanagaza nimero 11 acomeka baro afunga baro neza ariko ubona ko defanse y'ikipe ya Kabeza ihagaze neza. Reka turebe turacomeka pasi Kabeza barizamukira bashaka igitego cya 3 nimero 2 anaokoa kizizamu. Umupira ni uwo kurengurwa n'ikipe. Urabona ko impinduka yakoze zagize akamaro cyane. Gaseke ntiri kwigera yegera izamu rya Kabeza. Gaseke nta na rimwe muri iki gice cya kabiri yegera izamu rya Kabeza, bigaragara ko yari yateguye.